Wagize ni agafu. Agafu se wagize ni agafu? Umuti w'imbeba. Sha, uyu munsi ho ndakurahiye pe. Afite amazi. Amazi y'ibiki? Amazi ka. Amazi y'ibiki? None se uretse utitwa n'ayo mazi, ikihe kibazo? Sha, itonde sha, murasa umuti w'imbeba se. Jesus! Imbeba zigize akari akajyayo ngo nta kantu umuntu yaramura sha z'uyu munsi zo ubwo ah. Uyu munsi zo n'irizi ryose ririmo kandimene atagira n'isoni. Mama yangu, game over. Use gisariyora nawe munyureho tujye kumuha akazi ko kandehe. We dise. Capati ndagasa. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Daïla. Eh, le monde part en couille. Non. Vous avez ça. God have mercy. Zimaze kuraga mu bigira. Ni ndambi. Mwiriwe. Umva kubwire mwa. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Mbese ge Komera. amakuru? Ariko bari gutanga akazi. Eh, le monde part en couille. Gutanga akazi, ariko ako kazi hari ibisabwa nyine. Ye igitiyo, igipara. Ntabwo biri gusaba diporome, siko ubizi ko nize njyewe. Amadiporome. Ubwo wowe icyo usabwa ni ukubahiriza ibyo ndakubwiye gusa. Mbese agacapati nari ngize kagiye. Agaki? Agacapati. Njyewe abaganga baracarya amacapati. Oya, ariko ntabwo nabitinda, dore buriya ngaho uhageze beneze imbere. Oya se. Dore ubu ngubu urashambira imbere, dore. Nuza dukundana yaguze kositimu iminsi 2. Ni ndambi. Yasanze kano kaboko kose kavuyeho. Ukagira ngo gushaka amafaranga nta ushyira hasi. Wagira nazo ziga zirajya guhaha muri Dore botike. ibiryo ni ugutahura gutya zigapyetura. Hey. Ariko uyu munsi Ibi nabyo ni imbeba ibiriye zakundi, ni imbeba. Ingo se. Nesi asizabaho gutya. Ariko uyu munsi akazo kashobotse, kuko ejo si wigeze kuza kunshaka ukambura. Naguraga bwa busumu yapanya bw'ino ngakubitamo bikanga, ngakubitamo zikanywa amazi, aho ni masari arimo indabi ibingana n'inuza n'ikimasu. Iyo ngiyo niyo yari yaranzengereje shabireke. Noneho gutyo rero, ubwo ejo nagiye Tanzania, hari umuti nabonye bari kwamamaza kuri televiziyo, iyo ushize mu bintu wayiteze gutya ikanatambuka gutya. Ewe we sha, umwuka gusa gukikubita. Oya. Uva ku bintu none gutya ubona aka gacapati kizanga yo nkubisemo umuti karabutaka bungana nka kwa gundi sha, ariko w'imbeba karabutaka gwa gundi ariko Uve muri zirakungu uwo. Zirakungumuye Uduti tumweru nanone umuti uva guri. Sha bireke reka gukora wikora. Yagize n'agafu. Ni ndambi. Agafu se wagize ni agafu? Umuti w'imbeba. Sha, uyu munsi ho ndakurahiye pe. Afite amazi. Amazi y'ibiki? Shamba amazi. Shyira amazi y'ibiki. None se uretse ngubaye uretse utitwa n'ayo mazi, ufite ikihe kibazo? Sha, itonde sha, murasa umuti w'imbeba se. Ni ndambi. None se ni umuti w'ibintu, ibyo bihuriye no kuba ukwidubagiza amazi? Uranyishe sha, ni ukuri kw'Imana ni njye uyiriye. Yanjye mundebere ibibazo ku mubiri.